Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Umugoroba mwiza udahwema kubana n'umuco wacu TV hamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Turi ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa kabiri 2025. Tuje mu makuru yacu yiriwe amakuru y'umugoroba. Amakuru mugezweho nanjye umushakamba mfatanije na Sentama. Sentama wiriwe neza? Mwiriwe mushakamba, mwiriwe neza natwe Yego, turi amahoro twiriwe dukurikirana amakuru ashyushye ari muri aka karere. Yego. Reka tubanze tubwire abantu ingingo z'ingenzi noneho tubone twinjire mu makuru. Yego. Dufite ingingo enye ku meza. Dufite ingingo igira iti bamwe mu bagize MONUSCO bikuye mu mafuti ya MONUSCO. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bahitamo gutaha iwabo baciye mu Rwanda mu gihe MONUSCO irimo ihogoza ngo M23 ifungure ikibuga cy'indege cya Goma. Ingingo ya kabiri turajya Kinshasa turebe inteko ishinga amategeko yanze gushoza intambara ku Rwanda, isaba ko hashyirwa imbere diplomasi. Ariko kandi hari andi makuru avuga ko babyemeje. Niba bafite indimi ebyiri simbizi turaje kubimenya. Yego. Indi ngingo rero ya gatatu, inteko ishinga amategeko ya Afurika y'Epfo yemeje ko nta mahoro samedi yarasirinda. Ingingo ya kane, umugaba w'ingabo z'u Burundi aherutse i Kinshasa. Ariko ngo yavuyeyo bashwanye. Ntibyari byoroshye amafaranga bari buyapfe. Numva ingingo ari izo tubuza kugarukaho. Ingingo ngizo enye reka tuzinjiremo turebe ibikubiyemo. Mbere yuko tuzinjiramo ndaza kugusaba gato. Yego. Hari amakuru ambwira ko wazarendo zo kwambuka nizigiye kwiyunga na M23 nyuma yo kubura aho ziba nuko mboka narashwe. Yego. Na generali wari ubayoboye akicwa. Ubundi niwe wabashinze uriya generali. I'm sorry, generali Cirumwami niwe ngo yari papa. Yego. Iwigi wazarendo ya Mbokani. Yego. Nyuma yuko apfuye rero Mbokana karaswa bahisemo kumanika amaboko kuko ntibabona uburyo babaho. Yego. Ayo namwe mu makuru yandi abacaracara. Andi makuru nuko mu mujyi wa Goma agiye kubaho impinduka za gisirikare. Yego. Twavuze abasirikare baje mu mujyi wa Goma nibyo barahari baje kurinda umutekano. Yego. Baraza gusimbura Special Force yafashe uriya mujyi. Yego. Special Force subire mu nshingano zayo zo ubundi Special Force ba mu mashyamba ntijye babundi mu mijyi. Nta nubwo abantu bamwe. Yego. Kwitabaraho rukomeye. Tabaraho rukomeye rimwe ushobora kuyibona Kanyabayonga, ubundi ukayibona Masisi, ubundi ukayibona Bukavu. Yego. Ntabwo ijya yicara hamwe. Era Special Force ubundi niba abahungu ba Bodwe, ba General Bodwe. Abanyadushoka. Amakuru akavuga ko bagiye nyine gusubira mu birindiro byabo. Noneho Goma igajyanwamo abasirikare bamenyereye gutekanisha imijyi. Abasirikare batekanishije Bunagana, abasirikare batekanishije Rubaya, abasirikare batekanishije za Kicanga, za Kanyabayonga n'ahandi. Abasirikare baba bayobowe bashobora baraza kuyoborwa na Colonel Jimmy Nzamuye. Ndamubona Jimmy Nzamuye. Niko niyo makuru atugeraho niko biraza kugenda. Ibyo umubare w'abasirikare byo ntitubitindaho kuko ikiriho ni benshi. Yego. Ni benshi kandi bagiye kurinda umujyi bawusukure batandukanye imbuto zibora n'izitabora. Ubundi umujyi usigaramo imbuto zitabora. Yego. Ngira ngo ayo ni amwe mu makuru acaracara. Reka noneho twinjire mu ngingo zacu tujye kuri iriya ya mbere. Yego. Bamwe mu bagize MONUSCO ngo babikuye. Bakaba basabye ko bashobora kwemererwa noneho nabo bagaca mu Rwanda bakigendera. Nibyo bwana Sentama muri uyu mugoroba hakwirakwiye video Yego. igaragaza abasirikare bambaye ingofero za MONUSCO babasaka
yego bamwe bibazaga ngo abashinwa ngo abaki ariko amakuru ni uko ari aba Bangladesh. yego babonye rero ibya hariya na misiyo twahoze tuvugaho mu gitondo, yego amakuru yabanje ati ntiwabona uburyo ki binyerereza imari yego n'ibindi, none bahisemo bo kuva muri ayo nabyita amafuti ya MONUSCO barigendeye bitandukanya nabo bakigendera, kuko bo basabye ibihugu byabo ko byavugana n'u Rwanda bagataha. yego ONU irabyumva irabyakira. yego Ikindi ni ibintu biba byagizwemo uruhare n'ibihugu byabo, biba biri kubona ariya intambara cyangwa se ibiri muri Congo batabyivangamo, yego bari kubona ko bitakiri ubutumwa bw'amahoro ahubwo byabaye ibindi, kuko MONUSCO ntabwo yirukanwe, si M23 yirukanye. Ikindi yemerewe kuhaba, ariko ibihugu byabo bibonye politike ibesheje MONUSCO hari idasobanutse, bahitamo kubajyana. Mushakamba ahangaha tuhashinga agati. Hari ikintu umuntu ashobora kwibaza, kubona MONUSCO bamwe bavamo bakagenda abandi bakagumamo. Yego, biriya bisobanuye ko mo imbere muri MONUSCO mo imbere hameze nabi, ntabwo bari guhuza, ntabwo bahuza. Ndetse niba badahuza bamwe bakavamo bagataha, buriya bigaragaza iki kijyanye n'inshingano ziba zabaza? nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda yabivuze, MONUSCO yaratsinzwe, ubibeshejwe. Ibyo byo ntabwo ari ibyo yavuze, nubwo yavuze ko hari izindi nyungu zibesheje hariya, ariko ibindi ngiye kuvuga njye n'ibyanjye ibeshejwe hariya no kwiba amabuye na bizinesi kurusha kubaho ubutumwa bw'amahoro. Rero kubera iki kibazo gifata intera buri uko bwije n'uko bukeye, bimwe mu bihugu bishobora kuvuga biti reka dukure abantu bacu hariya tutarandavura, natwe kiriya cyasha MONUSCO uri kwisiga kitazatujyaho, bagahitamo gukuramo abantu babo. Kandi birigaragaza rwose, kuko niba umusirikare wa MONUSCO ashobora gupfa agapfa ari kurwana na M23 kandi ataraje kurwana, MONUSCO igatinyuka igatangaza operasiyo yo kurwanya abanyagihugu Springbok n'izindi operasiyo, bisobanuye ko ntabwo bukiri ubutumwa bw'amahoro, kuko ubutumwa bw'amahoro ntiburwana. Burwanya ababurwanya, bwirwanaho ariko ntiburwana. Ariko bo niba batangaje ku karubanda ngo tugiye kubuza M23 wo gufata, kandi M23 uvuga ko hari abantu bari kurenganwa, bisobanuye ko bemeye kurwana ku mugaragaro, nubwo barwana bagatsindwa. Hagati aho hari itangazo bashyize hanze ngo baratakamba ngo ikibuga cy'indege gifungurwe. Iriya tangazo ryo rivugaho iki Mushakamba? Gufungura kiriya kibuga cy'indege ari ukugifungura no kugifunga, ibyo bintu urabibonetse? Twabivuzeho gatoya mu gitondo. Indege za MONUSCO zagaragaye zirwanya zirasa M23, zagaragaye ziza gukora ubutasi zereka Kinshasa hirasa. Iyi mpamvu gushyira hanze ririya tangazo ryandikiwe Kinshasa, kugira ngo ryanditswe na Muyaya hari, bagira bati mushyireho igitutu, muvuge ijwi ryanyu rirumvikana, turebe ko M23 ifungura ikibuga cy'indege, tuzakora ubutasi, muzadutwarira abantu, muzadukurira abantu bari hariya. Ntabwo ni ukuvuga ngo uyu munsi nta muvoma, nta kontrole irambuye ya muvoma M23 igomba bafite. Barashaka no kwitwaza ziriya ndege za MONUSCO kugira babigereho bitwaje ngo kuza mu butabazi, ariko ubutabazi batekereje nyuma y'icyumweru, ubutabazi batekereje nyuma y'icyumweru kuki batawutekereje umuriro ukiri kwaka? Ni ukugira ngo bacengezemo ibikoresho bajya babona uko bingeranye, kuko nyuma y'uko Kinshasa itakambye amahanga yose ngo asabe M23 kuva igomba bikanga,
ubu ngubu ngo bari gushaka uburyo ki bateza umutekano mu Kigoma. Nahoze mbona urugero na radiyo Kapi yavuze ko ngo abaturage b'Igoma babayeho bahangayitse, ntiyigeze abivuga mbere igihe leta yari ihari bica abantu ku manywa. Bisobanuye ko bari muri propaganda nshya yo gushaka kwangisha abaturage b'Igoma M23 kugira ngo babone inzira yo kugaruka mu Saka, kugira ngo babone inzira ibagarura, nta nubwo no kuhaguma. Mu gitondo mu makuru yabanje twabivuzeho tuti nibura kugira bagera Igoma bavuye aho imbibi zabo na M23 ziri uyu munsi bagenda urugendo rutari munsi ibirometero 100. Ni 100, hari bike ni 100 yego, cyangwa 80 kuzamura. Rero barabona amakiriro bafite ari ukwitwaza MONUSCO. Gusa abasirikare twavuze baje Igoma be mu 23 bazi gutandukanya isura iyo umuturage n'iyo umuntu wahetse wafasheho ku mbunda, n'umuzarendo n'umu FDL n'umu FARDC n'umurundi. Ibyo barabizobereye. Ubu rwose umu FDL umuntu wese wakoze ku mbunda utari ku ruhande rwa M23 hariya, yego, barajya bamureba bamusikane bamumenye. Yego. Ibya MONUSCO rero ni ibyo ngibyo bari gutarataza. Gusa dushimiye abakuyemo akabo karenge kugira basigire agataka bene ko. Yego. Naho abasigayemo bo ni ibisambo byo muri Afurika y'Epfo, byo muri Tanzania, byo muri biriya bihugu Malawi ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye byashyize imbere kwiba. Yego. Ndumva twajya ku yindi ngingo. Reka dukomeze tujye ku yindi ngingo. Mushakamba, inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanze gushoza intambara ku Rwanda, isaba ko hashyirwa imbere diplomasi. Ndaza kugusaba video naguhaye ya Vital Kamerhe. Yego. Uyifungure. Yego. Abantu bumve ibyavuye mu kanwa ka Vital Kamerhe uyu munsi. Ariko banza agira indimi ebyiri. Kamerhe se umuzi? Kamerhe. Kamerhe niba ari indyarya ibaho ya mbere. Ni Kamerhe. Uyu munsi yarimo avuga n'abo Rwanda atekereza ko hari video ari guha inka umuhungu wa James Kabarebe yakoze mariage. Ingiye abakongomani bajya bamuzonga. Kamerhe nuko yagiye bigiye. Sinzi niba ariyo ngezeho, ariko ndabona ni ndumva ariyo video yonyine nakoresha Vital Kamerhe kuri ya WhatsApp yindi itari iyi. Iyi si video ahubwo naho Steve Wemby yanditse. Ni kuyindi, reba kuyindi WhatsApp naho nakohereje amavideo. Steve Wemby yanditse, ariko ni bimwe na biriya. Yanditse ashyiraho ubutumwa bwa Vital Kamerhe. Ni amagambo yavuze avuga ati la séance d'aujourd'hui n'est pas une séance de la déclaration de la guerre. Guterana k'uyu munsi kw'inteko ntabwo ari uko kwemeza gutangaza intambara. Ariko reka turebe kuri WhatsApp yindi, uraza kubibona. Ndayifite nayifunguye ahangaha kugira abantu bumve ijwi rya Vital Kamerhe abyivugira. Ejo nanivuguruza bazumva irindi bazamwumve. Reka mugereho. Yego, angane mugereho. Ndabona amafoto ye gusa. Hari aho maze kukwandikira kano kanya. Niho wanditse? Ndakwandikiye kugira ngo ubone. Yanditseho. Yo muri Kongo biba byabaye byinshi Mushakamba. Birumvikana amakuru tuba twarekrise kuva mu gitondo. Umuntu ntagishobora kubivangura. Birumvikana. Ndumva mpageze. Bumve ijwi rya Vital Kamerhe. Ni video y'umunota n'amasegonda 17. Reka tumwumve. Yego.
nous devons savoir que pendant que nous parlons ici, à Goma, la population nous regarde. ati tugomba kumenya ko mu gihe turi aha ngaha tuvuga igoma abaturage baba batureba. À Lubero, à Beni, à Ituri, à Bukavu, où les gens sont en train déjà de se dire, voilà, dans Hyper, ils voient. ati Lubero, Beni, Ituri, muri Ituri, ati Bukavu, aho abantu barimo kwibwira ati dore biraje. Leur dernier espoir demeure peut-être cette séance. ati bariya abantu rero icyizere basigaranye cya nyuma ati ni uku kuba twicaye muri iyi nteko aka kanya. Avec les réflexions constructives que vous allez apporter. ati bategereje ibitekerezo byubaka muri buzane. C'est pourquoi je dis que la séance d'aujourd'hui, ce n'est pas une séance de déclaration de guerre. niyo mpamvu mvuze ko kuba inteko yicaye uyu munsi ntabwo yicaye kugira ngo itangaze intambara. C'est une séance qui s'inscrit clairement dans les points que le président de la République a circonscrit dans sa correspondance. ati iyi nteko ikigendereye ni ukureba icyo perezida wa repubulika yanditse mu rwandiko yaduhaye. ntavuze icyo ari cyo. Nous allons donner notre contribution sur le plan diplomatique et sur le plan politique. ati turatanga uruhare rwacu ku bijyanye na diplomasi no ku bijyanye na politiki. Mais comme nous avons dit, qui veut la paix prépare la guerre, il y a un volet militaire. ati nk'uko bavuga baca umugani mu gifaransa ngo ushaka amahoro ategura intambara, harimo n'igice kirebana n'ibya gisirikare. Et donc, au niveau des conférences de présidents, nous kugira ngo ibijyanye na konferanse y'abaperezida bicikiyeho. yego cyari ingenzi. ariko mushakamba igihe ikintu mbonyemo, yego ikintu mbonyemo kamere ahangaha bashobora kutavuga intambara, ariko perezida ari byo agambiriye we. mu yandi magambo ibi ngibi bavugiye mu nteko ntabwo ari igihamya ifatika y'uko batashoza intambara. yego ikiriho ni kimwe. yego ibyavugiwe mu nteko ntibibuza abari kujyanwa mu gisirikare ndetse no ku ngufu ko biri gukorwa. wabonye Bukavu ko bahambira abana bakababuha. nabonye harimo n'impinja. buriya ngo baba bababeshye n'amadolari 100. ikindi ibyavugiwe mu nteko ntibibuza perezida Tshisekedi bishobora no gukorwa mu buryo bwo kugira ngo baze kujijisha, ndabyita nko kujijisha abaturage, noneho binjire mu ntambara mu buryo bundi bw'ibanga butari ku karubanda. umunsi bayigeramo bagakubitirwamo bagatsindwa, bizacecekwe. umunsi bayigeramo bagatsinda bivuga ibigwi. nuko njye mbyumva rwose. bakabikora babihishe cyane mu nteko bagatangaza amahoro, nk'uko avuga ngo harimo igice cya gisirikare, mu gisirikare bagatangaza intambara. yego
ibi nabyo byashoboka. Byashoboka cyane kuko kwa Kisekedi haba amayeri menshi. Gusa bavuga ibi batabivuga barageramiwe. Yego. Ko twese turabizi ko amatangazo yarasohotse, MONUSCO yakuye abantu bayo, Ububiligi bukuye abantu bayo, Amerika ikuye abantu bayo, n'ibindi bindi. Ntabwo barageramiwe, ntabwo borohewe. Nibyo. Kubw'iyo mpamvu ndumva iyi ngingo tutayitindaho cyane kuko yaba Kamere ni indyarya cyane, ibyo avuze si ibyo akora, kandi we na Kisekedi n'ibyo akoze ntaba yabivuze, kandi we na Kisekedi babihuriyeho cyane. Bahuriye kuri byinshi cyane. hari ibyo batajya bamenya, abantu hari ibyo batajya bamenyaho. Ushobora no kuba yamufashije akagera hariya ku butegetsi ngo yaramukoreye diro. Birumvikana. Yego. Twakwikomereza. Mushakamba, mbere yuko dukomeza, hari umuntu nkawe urwenya, sinzi niba ari byo, yanditse ati Nyabugogo. Yego. Hari za bisi, hari izijya Iminova, hari izijya hose, hari izijya Mushaki, hari izijya ku Mushaki, hari abantu bari kweditinga bagafata kuri bya byapa bigaragaza aho imodoka zijya. Yego. Bakongeraho Goma, bakongeraho Mushaki. Gusa ni ibintu bari gukora nk'urwenya. Ubwo ndabona ahangaha ngo rinye Kigali Sake. Ariko itari Sake yo mu Rwanda, ni Sake ya hariya urenze Goma nyine, Kigali Mushaki, Kigali Rubaya, Masisi, Mahanga. Ni ibintu se ntamareka mbivugeho ikintu kimwe. Ibi ni inzenya z'abantu. Oya, tureke no kubyita urwenya. Birimo imbaraga z'abanga u Rwanda. Ese mama bavuze ko ngo u Rwanda ruri kwigarurira ibice, bagashaka kuhita bajya, hari ahandi bajya bakandikaho ngo u Rwanda rwahise rushyiraho imodoka ziva i Kigali zijya muri bya bice bigaruriye. Ariyo mpamvu abantu bagomba kwirinda kubikwirakwiza, bagomba kubanza gushishoza mbere yo kubyishimira, kuko ntabwo imodoka irenga umupaka batumvikanye n'ubuyobozi bwaho. Ibyo ni ibikorwa mu buryo bwa diplomasi. Ntabwo none se iyi linye rura yari yatangaza ibiciro, ko itangaza ibiciro by'ahantu hose, nta nubwo byayireba ibyo. Ubwo bari kugendera ku biciro bihe ko mu Rwanda tugendera ku biciro byagenwe na rura. Ni ibintu by'inzenya bashyizeho. Ndabona ngo rinye Kigali Rubaya, Masisi, Mahanga ni ukurenga Masisi kuri teritwari. Kigali Kirorerwa, Burungu, Gicanga, Kigali Nyamitabo, Muheto, Busire. Ni ibintu bikora abantu bahazi, bashobora kuba aba FDLR, bashobora kuba abitwa ibigarasha barwanya u Rwanda, leta y'u Rwanda, bagamije kwisiga icyasha. Ngo bikoreshe bavuge bati dore barabeshya cyane. Ati dore bya bindi byose twababwiye. Nibyo rwose. Twakomeza. Reka dukomeze. Tujye muri Afurika y'Epfo aho umuriro watse. Ngira ngo muri disikuru dufite turaza kugira imwe duhitamo. Yego. Kuko ni nyinshi, turaza gutangaza ibyavugiwemo mu Kinyarwanda. Yego. Ariko bitavuze ko tutashaka imwe muri disikuru, by'umwihariko iyo umugabo ari ibintu byansekeje bibiri ngiye kubanza kuvuga, Bwana Sentama. Hari Yuriya musirikare. Yuriya musirikare. Yuriya musirikare nka conclusion birumvikana. Ariko hari umugabo wihaye kuvugira minisitiri w'ingabo. Arangije abari mu nteko bose baramutwama bamutera utwatsi. Hari n'irindi jambo babwiye minisitiri nako umugabo w'ingabo wihaye ibintu byo kwisinziriza.
yego iyo ibintu byo kwisinziriza baramubwira ngo wowe urasinzira mu ntambara, urasinzira abana bacu bari gupfa. Njye nahitamo iyo uyu mugabo wambaye w'umuzungu wambaye ishati itukura yego yavuze rwose akubita ahababaza, reka tuzumve zombi. yego noneho nyuma turumva iyo uyu mugabo umugabo w'ingabo. Yego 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 banze yihe uyu mugabo rwose w'inoze itukura ubona umuzungu ukuze. ariko nubwo abantu bumva tuvuga umuzungu ntibaze kugira ngo wo mu kindi gihugu, ni umunyamahanga ahandi. Afurika y'Epfo ituyemo abazungu. Afurika y'Epfo ituwe n'abazungu n'abirabura. yego abantu babyumve neza, nibaza kumva ari umuzungu ntibagire umuntu. ndabona wa mudamu, ndabona undi mugabo w'inzobe wambaye rinete nawe uvuze cyane, ndabona uyu mugabo w'inzobe wambaye rinete rero yego ni wa wundi wihaye kuvugira nuza, yihaye kuvugira minisitiri, baramutwama bati sowe tubajije. yego twumva uyu musaza, twumva uyu musaza w'umuzungu. yego ngo yavuze iki? For the chief of the South African National Defence Force, General Mponya. ahangaha harabaza uriya mu generali, umugabo w'ingabo. babaza ahangaha. To our committee, we've asked many times, he never dignified us with his presence. It had to take 14 of our SANDF soldiers to die. ati aramubaza kuba byarageze aho bitwara abasirikare 14, buriya abasirikare 14 kandi banarenga, baravuga batangajwe. ni nuriya rero abaza kugeraho batakaza abasirikare 14. We told the minister, twaramuhamagaye kugira ngo aze ahangaha, ngo ni ukugira ngo atange ibisobanuro by'ukuntu ibisobanuro ingabo za Afurika y'Epfo ziriya ziri muri SAMIDRC ibyo zikora kugeza ubwo batakaza n'abasirikare 14. akavuga kandi ati twanahamagaje na minisitiri w'ingabo and military vehicles. The SANDF is correct. We carried out an offensive mission in the DRC. ati ntabwo bakaringa out an offensive mission, ntabwo bashobora kujya muri misiyo iri offensive yo kurwana muri Congo. Why are you minister? ati kubera icyo uri minisitiri. arimo arabaza minisitiri. And why is the president lying to us about the nature of the operation that we have in the DRC? ati kubera iki na perezida batubeshya, mutatubeshya kuri misiyo ingabo zacu zifite muri Congo. urabona ko uyu mugabo rwose yabuze aho areba byamubeshya. It is not a peacekeeping mission. ati biriya ntaho bihuriye no kurinda amahoro. Offensive mission, and it is defined as such by the SADC. Therefore, you knew that our soldiers were going to be shot at, and you knew that you're sending our young men into the DRC to die in the killing fields of the DRC. ati mwebwe mwohereje abasirikare bacu, bohereza muzi ko bagiye kurasa, bohereza urubyiruko rwacu, abo ati young people, young soldiers, abasirikare bacu b'urubyiruko muzi ko bagiye kurasa muri Congo. You did not have
the ammunition, you did not have the supplies, you did not have the money. ati ntabwo mufite ibikoresho bya gisirikare, ntabwo mufite uba sapurayinga, ni ukuvuga ubagemurira ibikoresho, nta n'amafaranga mufite. Sent them to die for the mineral wealth that is being looked after, the mines that are being looked after, that belongs to Cyril Ramaphosa, his family. Ushakamba, ino ni intambara ikomeye, rwego mwawereje kurwanira amabuye y'agaciro arimo ashakwa na Cyril Ramaphosa. Yego. And his friends. N'inshuti ze. Urumva rero, urumva ko ntabwo byoroshye. Ukuri barakumenye. Kuri barakumenye. On all sides, we have a defense of the mineral wealth rather than for the people of the DRC. That is my first question. My second question, Minister. Ikibazo cya kabiri. The Chief of the South African National Defense Force. Ati ikibazo cya kabiri ndakibaza umukuru w'ingabo. Tucyumve. Yego. Are you going to bring our soldiers back? Ese uragarura abasirikare bacu? Are you bringing them back now, and explain to us how you are going to bring them back? Ati urajya kugarura abasirikare bacu nonaha, kandi uratubwira uburyo uri bubagarure. And my third question. Ikibazo cyanjye cya gatatu. Why do you disrespect us? Kubera icyo mudusuzugura? And why do you disrespect the South African nation? Kubera icyo musuzugura n'igihugu cyanyu? With this pitiful little report that contains hardly any information, that doesn't address the issues that needed to be addressed here this afternoon. Stop disrespecting us. Murekeraho muhagarike agasuzuguro. Are you minister? No, I'm just pointing to the minister. Ati ndimo ndatunga urutoki minister. Okay, when are you minister? Ndabona bazamuye urusaku barimo baramumugiramo abandi benshi. Yego. Chief of the South African National Defense Force resigning. You should resign today. And when are the rest of your generals who were playing golf at Copperleaf while our soldiers were dying? When are they going to resign? Ati kubera kiriya kibazo cyo muri Kongo, mwakagombye kwegura kandi mukegura nonaha. Ariko Mushakamba, Karame, wenda hasigaye akantu gato. Ubu niba ari kumutuma kuri shebuja wabo? Nibyo. Bari kumutuma kuri shebuja wabo, buriya ni nkaho bakabwiye Ramaphosa. Cyane. Barimo baramuvugiramo benshi. Ngira ngo ubutumwa burasobanutse. Ngo ubutumwa burasobanutse. Burasobanutse. Aho nagerageje gukusanyiriza ubutumwa nanjye reka mbusome bw'abagiye bavuga. Ariko iranarangiye. Yego. Wabusoma tukumva. Uwitwa Depite Carly Niehos yagize ati biratangaje kuba ingabo za South Africa Yego. Zarumvaga zitagomba kuraswaho, ariko iyo usomye ibyo inshingano za SAMIDRC ubutumwa bwa SADC buvuga, ni ugufasha ingabo za Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ihungabanya umutekano n'amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo.
bityo igisirikare cya South Africa cya Afurika y'Epfo gifite inshingano zo kurwana, ntabwo bafite inshingano yo gutabara, bafite iyo kurwana. Niba twarumvaga tutagomba kuraswa, kuki twashatse uburyo bwo kurinda ingabo zacu? Ibi ni intege nke. Uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri, Mati Monchega nawe yagize ati, nawe ni umudepite, yagize ati igihugu cyacu nticyemerewe gufata imisoro y'abaturage bacu ngo kijye gushyigikira ikintu kidasobanutse. Ubundi ni iki kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Ntimwibwire ko muri kuganira n'impumyi cyangwa abantu badatekereza. Niyo mpamvu navuze kuva mu ntangiro ngo mushobora gusobanurira igihugu n'isi n'iki kiri kurinda, n'iki muri kurinda hariya gituma mujyanayo imisoro y'abaturage, amafaranga yagombaga kuba atera inkunga izindi gahunda. Yego. Yagize ati hari umwe mu bajenerale wigeze kutubwira ko hari miliyari 2 z'amarandi, amafaranga ya Afurika y'Epfo, zasanzwe zigiye gushyigikira ubutumwa bw'ingabo ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko uyu munsi muratubeshye, mutubwiye ko amafaranga ari gutangwa na SADC. Yego. Undi nawe yagize ati ingabo zikuriye gutaha. Ndakeka ruriya tumaze kumva. Agira ati nta mahoro ari kugarurwa hariya, nta mahoro muri kugarura, muhindure ibyo mutubwira. Niki muri kurwanira kiri guhitana abasirikare? Mushobora kugarura abasirikare bacu? Abasirikare bacu bashobora kuvanwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakagaruka mu gihugu. Yego. Undi nawe Depite Tami Bredi ati ibisubizo byose twakiriye uyu munsi ntaho bihuriye n'icyo dushaka kugeraho, ndetse igitangaje nuko ubu mfite ibibazo byinshi ugereranije nuko twatangiye bimeze, kuko ninatubwira ukuntu nta mirwano yari iri kuba ngo dutakaze abasirikare 14, nyamara nta kintu mwigeze muvuga ku basirikare bakomeretse. Ese abasirikare bacu bagoswe na M23 wabo? Cyaka kumenya ni ibiki biri kuba ku ngabo zacu, bazagaruka ryari mu gihugu? Ni ibiki biri kubera hariya? Kuko nzi neza ko imiryango ishinzwe ubutabazi yavuyeyo, ndetse n'izindi ngabo za SADC zavuyeyo, n'ingabo zacu zisigayeyo. Ese dufite gahunda yo kuzirinda, kuzongerera imbaraga cyangwa kuzikurayo? Hari undi wavuze ati ko twumva ko ingabo zacu ziri gufatanya n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR. Ibyo byombi bimeze bite? Ati mushobora kugarura ingabo zacu hanyuma mudusobanurire n'uburyo muzazigarura. Depite Kare ndakeka ari uriya n'ubundi tumaze kumva. Urumva ko ibyo babajijwe n'ibyo, ariko hari ibyo batasubije. Hari cyasubijwe kirimo nk'ibyijyanye no kurasa mu Rwanda, nuko abasirikare babo barashwe. Bimwe batangiye babeshya ngo ni u Rwanda, babitanzeho umucyo bagaragaza uko byifashe, ariko kuri ibi bijyanye no gukura abasirikare muri Kongo nta gisubizo kizima batanze. Ikindi ku bijyanye nanone n'ibyo kurwana nabyo nta gisubizo babitanzeho, nta mucyo batanze, usibye kwisinziriza bakabwira ati mwe murasinzira abantu bacu bari gupfa. Yego. Ngira ngo ubu noneho niba nta commentaire yindi twakumva uriya mugaba w'ingabo nk'ibisubizo yatanze bisekeje, ariko nanone birimo no kuvuga ukuri. Tumushyireho tumwumve. Yego. Reka tumwumve. Reka mufungure ndamubona imbere yanjye. What the post commander had said. What the minister indicated is that there had been exchange of fire. Ati ibyo minisitiri yavuze ku bijyanye no kohererezanya kurasanaho. Ubwo aravuga kurasanaho biriya byabaye yego ku mupaka from between DRC and Rwanda. Ati hagati y'u Rwanda na Congo. That exchange of fire
was said to have been initiated by the forces that had been in the base, that is at Goma Airport, the FRDC elements. These are not the elements that were deployed outside the base. They were deployed just in the base, but they had never utilized that. And when they utilized that multiple rocket launcher towards Rwanda, the Rwandese. Ati ibi kubera kurasa naho byatangijwe na FRDC. Ingabo ntabwo zari mu kigo. Aravuga ko zitari mu kigo mo imbere, ahubwo zari hanze. Ati noneho batangira kurasa berekeza mu Rwanda. Ati noneho biza kugeraho bakomeje kurasa, byageze aho u Rwanda ruza kubasubiza. Because the first report that I've given to the minister is that we're under fire. We're being fired at because that is when ati raporo ya mbere nahaye ministre ni raporo nakoze namuhaye nari ku muriro ubwo ari mu masasu. Amasasu yari mavuga. Reka tukomeze. Shells were landing on my base. And then tibasherinze aho narindi. The first thing that the commander said, he said, contact. I said, what is happening? He said, we're getting fired. Urabona ntuza na geste akora uvuga arimo abwira ministre nuko mubwira komanda wari hariya. Yego. None uko komanda amubwira undi akamubwira dose habaye iki kuko ntabwo babashaga kumvikana. Ati fire ati the fire uvuga yari mu masasu. Tukomeze. Later on, after a few minutes, then that the minister. Ati nyuma yaho haciye iminota mike. That we then realized that this is just an exchange of fire between the two. It is not purely that we are being targeted by Rwanda at that particular moment. So I just wanted. Ati ntabwo twari mu masasu ariko ntabwo icyo bivuze ntabwo bivuze ko ari twebwe twari targeted, ntabwo ari twe barasagaho. To also spell out that when that was picked up, communication is something that is very, very important in war fighting. Ati rero mu mirwano itumanaho riba ari ikintu gikomeye. Then there was communication that ended up now with those who are firing on the other side to say, hey, you're firing at us. What is wrong? Then we were told, no, we are not firing at you. And then the commander. Aragaragara aravuga ko bababajije ati ko muturasaho abandi batireka ntabwo tubarasaho. For them to be able to see the parameters of our base, that this is not FRDC. Then the commander, he could have used pink, he could have used. Noneho ngo kamanda bakavuga ko ati iyi ngiyi ntabwo ari FRDC, ntabwo ari iyi muri iki kigo. Only could have used any color, but with the mist and the nature of what is happening, maybe red could have been far better for that case. But in the fog of war, anything that is in your immediate vicinity that will help to meet the objective. The objective was met by the commander taking that flag. All throughout the history of warfare, white flag has been associated with ahangaha aravuga ukuntu bageze aho bakavuga bati reka tuzamure cya gitambaro cyera bigaragaze ko tutari mu mirwano. Tugize amahirwe arahavuze. Bitandukanye na ya matangazo yabo. Komeza irangire. But in this case, the explanation of the commander has been satisfactory. And I said,
what happened thereafter. He said the fire had ceased to fall onto the positions of my troops. Hano aravuga ukuntu ngo Kamanda yababwiye ko amasasu yavaga imbere y'aho ingabo ze zikambitse. Now I said, if that is the case, it means you have achieved the objective, even if irarangiye. Byiza cyane. Ngira ngo harimo ubutumwa bubiri bw'ingenzi burimo. Baravuga ko urazi ko Perezida wa Afurika y'Epfo yavuze ko ngo abasirikare be bishwe n'abasirikare b'u Rwanda yise inyeshyamba z'iterabwoba, niko navuga ngo ni militia, yise militia. Aravuguruza shebuja hano, aramuvuguruje. Ikigaragara aramuvuguruza, ntabwo avuze ko hari ahabwa abasirikare, aravuga ko amasasu yavaga imbere y'ikigo. Noneho mu rwego rwo kwirinda ngo baza gufata umwanzuro wo kuzamura bya bendera ryera. Nibyo ndindi navuze nti agaragaje ikuri kwizamurwa ry'ibendera bitandukanye n'ibyo bavuze ngo bagiraga mu ibendera ryera rero. No kwibendera ryera ikintu gitandukanye n'icyo bavuze, aho bitandukaniye nuko bo bavuze ko byazamuwe kugira ngo zifata imirambo, kugira ngo haboneke ituze. M23 zifata abantu baguye aho ngaho babo, noneho ngo nabo aba Banyafurika y'Epfo babona inzira yo kujya kwivuza. Yego, ngira ngo ukuri kurasobanutse cyane. Akandi kanavuzeho rero, yego, ni uko ashinjije nk'uko twabivuze kare, ashinjije FARDC ko yarashe ku butaka bw'u Rwanda. Niyo ngo ntuza ngo exchange of fire. The exchange of fire has been initiated. Ibyabaye byashojwe na FARDC. Kubishoza ntabwo ari ukubisoza. Yego, byumvikane neza. Niyo yashoje kiriya kibazo, niyo yashoje ruriya rugamba rwabaye, ari amasasu yambukiranya imipaka. Akantu kuri situation rundi bwongereho ni kamwe. Yego, hari amakuru y'ubutasi yemeza ko M23 yafashe Goma itunguye izi Sadek n'abandi bariyo, kuko ntabwo cyari cyo gihe M23 agombaga gufatira Goma. Noneho M23 imaze kumenya ko bafite gahunda, n'u Rwanda rumaze kubimenya ko bafite gahunda, bari kwisuganya batangiye guhuza ibikoresho ngo bazarase mu Rwanda. Ari nayo mpamvu wabonaga ibitero byo muri Nyiragongo byaje nyuma, bitari bifite imbaraga mbere, kuko barimo besitara ukuntu bagomba kuzajya barasa imbere n'inyuma mu Rwanda no mu bice bya Rucuru. Amakuru nawe za Sarambwe zirayamenya, zirabataka, zibatunguye, bumvaga ko bari bugere Minova bakikomereza epfo ntibaze gufata Goma. Birangira bafashe Goma, buriya Minova yarabatunguye, Goma nayo irabatungura, birangira bahakubitiwe. Ariyo mpamvu abangaba bari bafite umugambi mubisha bafatanyije, ubundi FDL n'izi Sadek cyane abatanzaniye, ariko n'aba Abanyafurika y'Epfo babirimo, bari bafite gahunda yo kuzarasa mu Rwanda, kwita batera u Rwanda, kubera na bya bikoresho bari bazanye. Urumva gahunda bari bayishe. Noneho ngo bagacanganyikisha M23 kuko bayishi bavuga ko ngo ari u Rwanda. Noneho ngo M23 ikava ngo ahiri kaza gutabara ku Rwanda, ngo ubundi bakayikubitira muri izo stress. Ngayo nguko rero, niyo mpamvu bari barazanye n'indege. Gusa n'ubundi ngo Afurika y'Epfo ari ubutaka reso turi kuyaka. Ni ubutaka ngo bibye bayambuye abakoroni. Ngira ngo igeze kumva uno mugabo, bikatumushyiraho wenda nawe tumwumveho gake. Sarihe uramufite hano wamumpaye cyangwa mushaka handi? Ndumva tutamugira, wenda tuzagira igihe tubigarukeho. Yego, kuko uyu mugabo yaza kudutinza. Icyambere afite iminota myinshi. Nta kibazo, reka ni conflit y'imipaka y'abakoroni. Batwaye igice kinini cya Lesotho.
nubwo byo bitarageraho biteza impunzi. Ntituzi uko bihagaze, tugomba kubikoraho ubushakashatsi. iyo abantu batangiye kubivuga kuriya birimo biza byotota, gusa byose byazamuwe no kuba abantu barwanira impamvu, abantu bari kurenganwa kubera impamvu z'imipaka, bari gushyigikirwa n'umuntu ufite imipaka y'abandi. ni ukuvuga by'abandi yahawe n'imipaka. n'ubundi abo bantu barenganywa hariya, abantu barenganywa ni nk'uko M23 irenganywa. Yego, ni ukuvuga bakata imipaka, babakatiye imipaka, gakondo yabo isigara hakurya muri Kongo. N'abandi nabo rero babakatiyeho imipaka kandi babikoraga ku nyungu zabo, wenda barebaga nka ahantu hageze hari amabuye, ahantu hari amabuye, kugira ngo ujye ubona kariya gashoro ko muri Katanga gashoka nko muri Zambia. Yego, ngo mu Burundi Prime yagize ajya mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. ngo yagiyeyo barashwana, ariko ngo barimo basuzuma impamvu batsindwa, bareba bati kubera iki dutsindwa. ariko ngo Prime arajyanwe no kwishakira amafaranga, ati mutwishyure. ngo yaragiye kwishyuza, undi ati turabishyura, mwakoze iki ko byanabananiye, ko mwananiwe. Ari nabyo bamwe bavugaga ngo Gisekedi na ntuzashobora kuba bari gushwana kubera ko yamwijeje ko ubutaka bwose M23 yafashe azabugarura. Yego, ngo none ahubwo akaba yarahuwe n'ubundi. ya nkuru yo muri Bibiliya ngo ntawe rizasigara rigeretse hejuru y'irindi, nawe bose bazashwana. Yego, ubu Tshisekedi yongeye kugira ikibazo, yajya guhamagara bariya abazungu nabonye abazungu bo ntibazarega ikibazo, barakizi. ahubwo baraje bayoboke M23, kuko icyo bashaka ni amabuye, kandi M23 ifite ibirombe kandi nta nganda ifite zitunganya ari amabuye. Yego, rero ubutunzi cyangwa amakampani acurukura amabuye ajya ahita akorana n'ibyo bihugu, bishobora no kuzabyara inuza nziza y'uko twazisanga M23 itangiye kumvwa mu mahanga, bitandukanye n'uko bayirimiraho itaka uko bwije n'uko bukeye. yego. Byiza cyane rero, ndabona twanagana ku musozo. Reka tugane ku musozo, dushimire abari badukurikiye, tubibutse ko twaganiraga ku ngingo zigera muri enye. hari ingingo ya mbere ivuga ko bamwe mu bagize MONUSCO bikuye mu mafuti ya MONUSCO, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bahitamo gutaha mu bihugu by'iwabo, basabye kunyura mu Rwanda. ikindi cyasabwe, ariko MONUSCO yo ikaba isaba ko ikibuga cy'indege cya Goma cyafungurwa, kugeza ubu ngubu nta gisubizo barabona. ikindi, inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanze gushoza intambara ku Rwanda, isaba ko hashyirwa imbere diplomasi. ibi ni ibintu twavuze kandi twabonye abadepite bashobora kudahuza na perezida ndetse n'ingabo za Kongo, bashobora kuvuga ururimi rumwe undi akavuga urundi. ingingo ya gatatu, inteko ishinga amategeko ya Afurika y'Epfo yemeje ko nta mahoro DRC irinda muri Kongo. Soreje ku ngingo igira iti umugaba w'ingabo z'u Burundi aherutse i Kinshasa aho yahuye na mugenzi we, ariko ntabwo babashije kumvikana. rero Mushakamba nyemerera dusoreza aha ngaha, soze dushimira abadukurikira, tubibutse kandi abatarakanda subscribe bayikande, kandwa rimwe gusa, bakande na like, kandwa rimwe kuri buri nkuru, bakande share, bikanda ugira ngo usangize abandi inshuti zawe aya makuru, ndetse banatwandikire binyuze muri comments, badushyikirize ibitekerezo byabo n'inyunganizi zabo, ko biradufasha. ijoro rihire rero Mushakamba, ijoro rihire ku bakunzi bacu bose. Mushakamba, mikoro ni yawe. Urakoze cyane Bwana Sentama, abari badukurikiye bose ndabashimiye, Uwiteka abaha umugisha.